Muraho neza abakunzi bacu bahora badukurikirana umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Driving College School TV, aho tuba tuje kwakosora ikizame kiba cyakozwe kugira ngo turusheho kubona imyitozo yagije, kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku manota yo hejuru kandi bitatugoye. Ikintu busanga kugira dukosora ikizame nk'iki, ufata agapapuro ugafata ikaramu ukagenda wandikaho igisozo cya nyacyo. Murabizi ikibazo cyo gifite ibisubizo bine, ugahita igisozo cya nyacyo ukacyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ibindi byo no kubitsa gukanda subscribe niba utari wayikanda, kugira isomo rishya dushyizeho. Murabizi amasomo agenda mbigisha nayo muba mwanyandikiye muri comment, nawe kano kanya ukeneye ko hari ikintu tukwigisha wakinyandikira muri comment, kugira ibizame bishya bikozwe dushyizeho mujye muhita mubibonera ku gihe. Kandi bibutsa ko code ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu, isaha iyo ari yose waba ushaka. W'icyo ukora ni kimwe, uratwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri 0789 935 16 tugufasha kubona code mu gahe gatoya. Iyo nimero ushobora kwitwandikiraho cyangwa ukanayiduhamagaraho mu gikeneye ko tukwigisha by'umwihariko, cyangwa turamutse turi gukosora ikizame nk'iki ukagira ikibazo ukabura umuntu ugusobanurira, wenda ari amaterime yakuyobeye, ugahita umpamagara cyangwa ukanyandikira nkagusobanura biruseho kugusobanurira ikibazo wagize mwa bino bizame tuba twakosoye. Serivisi aba ari ubuntu. Ndakeka ko wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata ikaramu. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere cyabaza ngo amahoni y'ibinyabiziga bigendeshwa na moteri agomba kohereza ijwi ry'injyana imwe rikomeza kandi ricengera amatwi, ariko ibinyabiziga bikurikira bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. Murabizi ibinyabiziga byinshi biba bifite amahoni, cyaba kiri mu ntera runaka ukaba wahita umenya ko hari ikinyabiziga kije. Aho nka velomoteri ihoni ryayo biba byakumvikanira muri metero 20. Murabizi za modoka zikora ku mihanda hari intera uba wakumviramo iryo honi ryayo, ariko bari kutubwira ngo hari ibindi binyabiziga bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibivuzwe haruguru. Ibyo binyabiziga ni ibihe rero? Ayirabo ngo ibinyabiziga ndakumirwa ubwo bari kuvuga nka za ambulance n'izindi. Mbega akavuga ngo ibinyabiziga bikora ku mihanda, biriya binyabiziga bikora ku mihanda ndakeka ko mubizi, biriya mubona biri gusiza cyangwa hari ibintu byaguye mu muhanda bikaza kubitiyura. Se ikavuga ngo ibinyabiziga bifite ubugari burenze metero 2.10. Metero mbibutsa ko ari urugero rw'uburebure. Ndeka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Bavuze ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, bashatse kuvuga ngo A ni igisozo cya nyacyo, ibinyabiziga ndakumirwa ndetse n'ibinyabiziga bikora ku mihanda. Ese hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igisozo cya nyacyo yandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ikintu bigufasha iyo ubonye wagize amanota menshi, bigutera courage ugakosora byinshi. Waba wanagize make ukongeramo imbaraga kugira ngo uzakore rimwe uhita utsinda. Murabizi bino bibazo nibyo bagenda bagarura. Ikintu busaga kugira uzakore rimwe uhita utsinda nuko warabonye imyitozo myinshi ihagije. Isanizo cya nyacyo ni A, isanizo cya nyacyo ni B, isanizo cya nyacyo ni C, cyangwa isanizo cya nyacyo ni D. Ndakeka ko wamaze guhitamo iso cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cya nyacyo nta kindi ni D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ibyo binyabiziga biba bishobora kugira ihoni ridasanzwe ridahuye n'ibindi binyabiziga, aba ari ibinyabiziga ndakumirwa ndetse n'ibinyabiziga bikora ku mihanda. Ndakeka ko wari wamaze kugihitamo, ndakeka ko wari wamaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo icyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse iby'imitende 2 n'amapikipiki adafite akanyabiziga ko ku ruhande gifite ibimenyetso by'amabara akurikira. Iyo bavuze ibimenyetso ni nk'abavuze ikirango, wenda ndabivuga nyuma tumaze kureba igisozo cya nyacyo. A iravuga ngo umweru n'umukara, B ikavuga ngo umutuku n'umukara, C ikavuga ngo ubururu, D ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese kino cyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse iby'imitende 2 ngo n'amapikipiki adafite akanyabiziga ko ku ruhande gifite ibimenyetso by'amabara asa ate. Ibimenyetso mbibutsa ko aba ari nka cya kirango kiba kiri ku cyapa, kiba kiri kugutegeka wenda niba ari ikoni, hakaba harimo akantu gakase, kiriya nicyo bita ikimenyetso cyangwa ikirango. Ese ni A, ese ni B, ese ni C, cyangwa se ni D? Ndakeka ko wamaze guhitamo iso cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cya nyacyo nta kindi ni B. Umutuku n'umukara murabizi biba bigizwe n'agafresh, kamwe kazamuka gasa umutuku, akandi kamanuka gasa umukara. Ndakeka ko wamaze guhitamo iso cya nyacyo, ndakeka ko wari wamaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya gatatu kigaragaza ngo muri isangano ry'umuhanda hari icyapa gisobanura guhagarara n'umurongo wera urombereje mu nzira. Niye mpamvu hari iki cyapa
cyo guhagarara. Hano uri kubona ino modoka igiye kwinjira mwari hasangano ry'umuhanda. Imbere y'ino modoka uri kubona uriya murongo wera, uriya niho bari kuvuga urombereje. Kiriya cyapa muri kubona ko cyanditsemo stop, ni ijambo ry'icyongereza ariko mu kinyarwanda bishatse kuvuga ngo guhagarara. Ese ni ukubera iki hari uriya murongo hakaba na kiriya cyapa? Mbibutsa ko video yo ku mashusho yose yo mu gazeti namaze kukibakorera iri kuri YouTube channel. Uyikeneye witunyandikira cyangwa ukampamagara kuri 0789931623 nkahita nyiguha, kugira ngo ikibazo cyose cy'ishusho kiri mu gazeti n'ujye ugigeraho uzabe waramaze kukibona, kugira ngo uzatsinde ku manota hejuru kandi bitakugoye. Ese hano igiso cyanyacyo ni A, biragoye kubona neza mu muhanda imbere. Ese hano igiso cyanyacyo kubera iki hari uriya murongo urombereje na kiriya cyapa? Nuko umuvuduko mu muhanda munini wavanyweho. Ese hano igiso cyanyacyo ni C, nuko ari mu isangano ry'umuhanda rikoreshwa cyane. Cyangwa se hano igiso cyanyacyo ni D, hari imirongo iburira ibyago bitunguranye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cyanyacyo cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ese hano igiso cyanyacyo ni A, ese hano igiso cyanyacyo ni B, ese hano igiso cyanyacyo ni C, cyangwa se hano igiso cyanyacyo ni D. Ndakeka ko amaze guhitamo igiso cyanyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igiso cyanyacyo nta kindi, impamvu hari uriya murongo urombereje hari mu muhanda hakaba hari na kiriya cyapa gisobanura guhagarara, nuko igiso cyanyacyo ni A. Biragoye kubona neza mu sangano, biragoye kubona neza mu muhanda munini. Urabona ko ino modoka igiye kwinjira hano ntabwo iri kureba iburyo, ntabwo iri kureba ibumoso. Niyo mpamvu agomba guhagarara by'akanya gatoya akinjira mu rindi sangano ry'umuhanda yitonze. Haba hari icyapa kimanza cyakubwira ati ugomba kuba uhagaze by'akanya gatoya mbere yuko winjira mwari hasangano y'uriya muhanda agiye kwinjiramo. Ndakeka ko wari wabimaze kubitamo, ndakeka ko wari wamaze kubyandika ku gapapuro. Ikibazo cya kane kikabaza ngo ni iki gikenewe muri ibi bikurikira kugira ngo ubashe gutwara imodoka mu muhanda biteganywa n'itegeko. Ushobora gutwara ikinyabiziga udafite ibyangombwa, urabizi birahanwa. None bari kuvuga ngo none ni iki gikenerwa kujya ube watwara ikinyabiziga mu muhanda biteganywa n'itegeko, muri make byemewe na leta. Aravuga ngo ugomba kuba ufite uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga rufite agaciro, mbega ngo ubwishingizi bw'ikinyabiziga ufite agaciro, se ngo icyemezo cyiyandikwa ry'ikinyabiziga, mbega ngo ibisubizo byose ni ukuri. Ese mwa bino bisubizo bine baduhaye urabona igiso cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi, cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ese hano cyanyacyo ni A, ese hano cyanyacyo ni B, ese hano cyanyacyo ni C, cyangwa se hano cyanyacyo ni D. Ese ni igiki gikenewe muri ibi bikurikira kugira ngo ubashe gutwara imodoka mu muhanda biteganywa n'itegeko? Ndakeka ko rero wamaze guhitamo igiso cyanyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Ese hano cyanyacyo ni A, ese ni B, ese ni C, cyangwa se ni D. Hano igiso cyanyacyo nta kindi ni D. Ibisubizo byose nibyo. Kugira utwaye ikinyabiziga biteganywa n'itegeko ugomba kuba ufite uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga rufite agaciro, ufite ubwishingizi bw'ikinyabiziga bufite agaciro, ufite n'icyemezo cyiyandikwa y'icyo kinyabiziga utwaye. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo nibura ikinyabiziga gitegetswe kugira uduhanagura kirahuri tungahe? Uduhanagura kirahuri ni twa tuntu tuba turi imbere nka kwa kundi imvura ibiri kugwa ukabona hari utuntu turi kugenda duhanagura ibirahuri. Ndakeka ko mwatwumvishe. A iravuga ngo 2, B ngo 3, C ngo kamwe, D nta giso cy'ukuri kirimo. Ese nabona igiso cy'ukuri ari ikihe? Nibura ikinyabiziga gitegetswe kugira uduhanagura tirahuri tungahe? Ndakeka ko rero wamaze guhitamo igiso cyanyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Ese ni A 2, ese ni B 3, ese ni C kamwe, cyangwa ni D nta giso cy'ukuri kirimo? A ikaba atariyo 2, B ikaba atariyo 3 na C ikaba atariyo kamwe. Ndakeka ko wamaze guhitamo igiso cyanyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano igiso cyanyacyo nta kindi ni C. Nibura ikinyabiziga kitegetswe kuba gifite akayahanagura kirahuri kamwe. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimwa mu bihe bikurikira. Murabizi ikinyabiziga kigira amatara agiye atandukanye, hari amatara maremare, hari amatara magufi, hari amatara ndangacyerekezo, hari amatara ndangaburumbarare, hari amatara ndangamubyimba. None bari kukubwira ngo none ngo n'icyara amatara maremare y'ikinyabiziga ngo ni yandi acana kure aba agomba kuzimwa, ni mu bihe bihe? Hano rero hari ibisubizo niyo waduhaye ugahita mbiso cyanyacyo ukacyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. A iravuga ngo iyo umuhanda umurikiye umuyobozi abasha kureba muri metero 20, ukaba wareba muri metero 20. Mbega ngo iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ikindi
cyangwa ugiye kubisikana n'ikindi kinyabiziga giturutse mu cyerekezo gitandukanye n'icyo urimo. Se ikavuga ngo iyo ari mu nsisiro, ubundi insisiro mu yandi magambo ni nko kuvuga ngo nko mu karitsiye cyangwa ahandi haba abantu, ari nko mu mudugudu se. D ikaba ngo ibisubizo byose ni ukuri. A ikaba ariyo, B ikaba ariyo, na C ikaba ariyo. Ese hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi izo cyanya cyo cyandika wa papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ndatekereza ko amaze guhitamo iso cyanya cyo, ndatekereza ko amaze kucyandika kwa papuro. Ese iso cyanya cyo ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hari iso cyanya cyo nta kindi ni B, iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ikindi. Ndakeka ko ari amaze kugihitamo, ndakeka ko ari amaze kucyandika ku gapapuro. Iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ikindi uba ugomba kuguzimya amatara maremare y'ikinyabiziga. Ndakeka ko aramaze kugihitamo, ndakeka ko aramaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, ipamba idatonoye, ibishara, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye uretse amapaki afunze, ubugari bwayo bushobora kurenga ibipimo bikurikira. Kaba ari nk'ibintu bitwawe nk'imizigo, kabigizwe n'ibinyampeke, kabigizwe n'ikawa, kabigizwe n'ipamba idatonoye cyangwa kabigizwe n'ibishara, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye uretse amapaki afunze, ubugari bwabyo biba bishobora kugira ibipimo bikurikira. A iravuga ngo 2.50 m, B ikavuga ngo 2.75 m, C ikavuga ngo 3 m, D ikavuga ngo nta gisozo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi hanyuma igisozo cyanya cyandike kwa papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ese hano igisozo cyanya cyo ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano rero ndakeka ko amaze guhitamo igisozo cyanya cyo. Mbibutsa ko ibintu by'ibipimo nabyo ugomba kubizi. Kilometero imwe ibingana na metero 1000, kilometero imwe ibingana na santimetero 100, naho metero imwe ibingana na santimetero 100. Ibyo kamenya kubimenya kubihinduranya kugira ngo murabazi ko mukunda kubona bino bibazo mukunda guhura nabyo bigiye bigira ibipimo. Ndakeka ko rero bamaze guhitamo iso cyanya cyo, ndakeka ko bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cyanya cyo nta kindi ni B, 2.75 m. Rero ndakeka ko ari amaze kugihitamo, ndakeka ko ari amaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya munani kikabaza ngo uretse mu mijyi ku yindi mihanda yewe na minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku kinyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni A ikavuga ngo toni 20, B ikavuga ngo toni 16, C ikavuga ngo toni 12, D ikavuga ngo toni 10. Ese hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi hanyuma iso cyanya cyandika wa papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ese uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifite imitambiko 3 ni ubuhe? Mbibutsa ko toni ari urugero rw'uburemere, aho toni imwe ibingana n'ibiro 1000. Ndakeka ko amaze guhitamo iso cyanya cyo, ndakeka ko amaze kucyandika wa papuro. Ese nesa cyanya cyo ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano rero iso cyanya cyo nta kindi, ndakeka ko amaze kugihitamo, ndakeka ko amaze kucyandika wa papuro. Hano iso cyanya cyo nta kindi ni C, toni 12. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo ikintu cyose cyatuma hahindurwa ibyanditswe bireba nyiri karita cyangwa biranga ikinyabiziga kigomba kumenyeshwa ibiro by'imisoro, haba mu magambo cyangwa mu bibaruwa ishinganye. Ibyo bikorwa mu gihe kingana gute? Murabizi wenda nk'ikinyabiziga cyawe ntabwo wenda gikora cyakoze impanuka, rero kugira ngo hagire ibihindurwa kuri iyo karita ugomba kubimenyesha ibiro by'umusoro, haba mu magambo cyangwa mu baruwa ishinganye. Kuko iyo utabivuze wenda niba ikinyabiziga cyawe cyarakoze impanuka kikaba kitazasubira mu muhanda, barakomeza bakabara imisoro. Murabizi ibinyabiziga hari amafaranga bitanga y'imisoro, none ugomba guhita ubimenyesha rero ibiro by'imisoro. None mu gihe kingana ite? A iravuga ngo amezi 2, B ikavuga ngo mu kwezi kumwe, C ikavuga ngo mu minsi 15, D ikavuga nta gisozo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi hanyuma iso cyanya cyandika kwa papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ndatekereza ko amaze guhitamo iso cyanya cyo, ndatekereza ko amaze kucyandika kwa papuro. Ese iso cyanya cyo ni A, ese iso cyanya cyo ni B, ese iso cyanya cyo ni C cyangwa se iso cyanya cyo ni D? Hano iso cyanya cyo nta kindi, ndakeka ko amaze kugihitamo, ndakeka ko amaze kucyandika kwa papuro. Iso cyanya cyo nta kindi ni ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano iso cyanya cyo nta kindi
kindi ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi ibi ngibi bagomba gukorwa mu minsi 8. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo kugira ngo berekane ahantu habi cyane hakoreshwa ibimenyetso by'itara ry'umuhondo rimyatsa rivuga uburenganzira bwo gutambuka. Icyo kimenyetso barushijeho kwitonda. Ese icyo kimenyetso gihindura iki ku mategeko agenga gutambuka mbere? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Hano hari ibisubizo bine baduhaye, ukagihitamo ukacyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Iravuga ngo ntacyo gihindura. Bekavuga ngo abo rireba nibo batambuka mbere. Se ikavuga ngo abatwaye ibinyabiziga binini nibo batambuka mbere. Ikavuga na igisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cya nyacyo cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ndatekereza ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Ese igisubizo cya nyacyo ni A, ntacyo gihindura. Ese ni B, abo bireba nibo batambuka mbere. Ese ni C, abatwaye ibinyabiziga binini nibo batambuka mbere, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Rero ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Igisubizo cya nyacyo nta kindi ni A, ntacyo gihindura. Cyari ikimenyetso iyo gikoreshejwe n'ubundi ntacyo gihindura ku bintu byo gutambuka mbere kw'ibinyabiziga. Ndakeka ko amaze kucyitamo. Ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Tegereze neza, gifite ishusho. Ese ni uruziga? Ese ni mpande eshatu? Ese ni mpande enye? Uri kubona ko ishusho ni uruziga, umuzenguruko ni hariya h'umutuku, ubuso ni hariya hera, ibirango ni kino cy'umukara ariko gicishijemo umurongo w'umutuku. Murabona ko yari ukugenda, wagera imbere ugahita ukata ukagaruka inyuma. Iravuga ngo birabujijwe guhindukira. Beka ngo birabujijwe gusubira inyuma. Seka ngo umuhanda unyerera imbere. Deka ngo ntibyemewe kugenda mu byerekezo byombi. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Itegereze neza usubizanye ubwitonzi. Hanyuma igisubizo cya nyacyo cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Mbibutsa ko video y'ibyapa namaze kuyibakorera amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda. Harimo ibyapa biburira, ibyapa bitegeka, ibyapa biranga, ndetse n'ubundi bwoko bw'ibyapa wabusangamo, ku buryo umuntu warebye nk'iyo video ageze kwa kino kibazo ahise amenya igisubizo cya nyacyo. Niyo mpamvu ugomba kumanza ukanyandikira cyangwa ugasubira kuri YouTube channel yacu ukareba iyo video yanditseho ngo ibyapa byo ku mihanda, amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda, ukayireba kugira ngo nujye kuyirangiza ikibazo cy'ibyapa ntikizongere kukunanira. Murabizi ibyapa hari igihe babibajije mu buryo bw'amashusho cyangwa bakabibaza mu buryo bw'amagambo. Niyo mpamvu aba ari ngombwa kugira ngo umenye ibi byapa. Ese hano igisubizo cya nyacyo ni iki? Ese ni A, birabujijwe guhindukira? Ese ni B, birabujijwe gusubira inyuma? Ese ni C, umuhanda unyerera imbere? Cyangwa ni D? Ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cya nyacyo. Rero ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Hano rero ndakeka ko amaze kugihitamo. Ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Igisubizo cya nyacyo ni A, birabujijwe guhindukira. Kino cyapa iyo ukibonye, abantu mwagiye mu mihanda wenda nko kuva Kicukiro ugana za Bugesera, mwabonye iriya mihanda mo hagati haba harimo ubusitani. Rero hari ukuntu haba harimo akayira mo hagati ku buryo nk'umumotari aba yakageramo, wenda yaba ashaka guhita akata agasubira inyuma agahita agakatiramo. Rero kino cyapa bakunda kukihashyira iyo bari kukubuza kuba wahita uca mwako kayira kari aho hagati ngo uhite usubira inyuma. Niyo mpamvu kino cyapa kihashyirwa kugira ngo kikubure. Murabizi kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa bubuza, bari kukubuza kuba wahita ukata ngo usubire inyuma. Murabizi nujya gukata ugahita usubira inyuma, hari igihe imodoka zindi ibindi binyabiziga biraba byaje, noneho kubera ugiye guhita winjira mu muhanda ubateza ibyago, ariko nawe witeza ibyago. Murabizi bino byago biba byo mu muhanda haba harimo n'ibyo kuba wabura ubuzima. Niyo mpamvu nkatwe turi kwiga amategeko y'umuhanda, ukibona kino cyapa ugahita umenya ko utazahindukira. Ndakeka ko rero wamaze kuyihitamo. Ndakeka ko waramaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 12 nacyo urabona kimeze nka kiriya turangije, gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara byanditsemo 50. Rero iki cyapa gisobanura iki? Hari ibisubizo bine waduhaye, ugahita igisubizo cya nyacyo ukacyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Iravuga ngo umuhanda urombereje w'ibice byinshi mu birometero 50. Beka ngo intera nto ntarengwa ya metero 50 hagati y'ibinyabiziga. Muri make ikinyabiziga kikaba kiri imbere, mo hagati y'ikindi hakaba harimo metero 50. Se kandi umuvuduko ntarengwa ni ibirometero 50 mu saha, cyangwa ukawuhagera ukaba utarenza kilometero 50 mu saha. Murabizi iki bintu bya kilometero 50 ingahe mu saha
ikinyabiziga kiba kibifite uri gutwara uba uri kureba umuvuduko uri kugenderaho. Deka ngo umuvuduko ntarengwa ugarukira ku birometero 50 mu isaha, cyangwa akakubwira ati umuvuduko utagomba kurenza. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza, ni umuvuduko utarengeje ibirometero 50 mu isaha. Ese hano urabona igiso cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Ndakeka ko wamaze guhitamo iso cyanyacyo, ndatekereza ko wamaze kucyandika ku papuro. N'iso cyanyacyo nta kindi ni D. Umuvuduko ntarengwa ugarukira mu birometero 50 mu isaha. Ndakeka ko wari wamaze kugihitamo, ndakeka ko wari wamaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 13 kibaza ngo ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha. Ese ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha iki? Aravuga ngo ibitegetswe n'ibyihariye gusa. Beka ngo ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha ubugerure cyangwa amarenga amategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. Se ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, A ikaba ari igiso cyanyacyo na B ikaba ari igiso cyanyacyo, D ikaba nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atariyo, B ikaba atariyo, na C ikaba atariyo. Ese hano abana igiso cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cyanyacyo yandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ese igiso cyanyacyo ni A. Ese ibyapa by'inyongera bishobora kumenyesha iki? Ndakeka ko rero wamaze guhitamo igiso cyanyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Igiso cyanyacyo nta kindi ni A. Ubugerure cyangwa amarenga amategeko rusange cyangwa ibibujijwe ndetse n'ibitegetswe byihariye. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo ishusho y'icyapa kivuga gukikira bitegetswe ni. Iyo bavuze ishusho baba bari kuvuga kuri abo ubona icyapa. Ese icyapa ni uruziga, ese ni mpande eshatu, ese ni mpande enye? Icyo nicyo bita ishusho. None bari kuvuga ngo ishusho y'icyapa kivuga gukikira bitegetswe ni ikihe? A iravuga ngo mpande eshatu, B ikavuga ngo uruziga, C ikavuga ngo urukiramende, D ikavuga nta giso cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igiso cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igiso cyanyacyo cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ndatekereza ko amaze guhitamo igiso cyanyacyo, ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Ese igiso cyanyacyo ni A, ese igiso cyanyacyo ni B, ese igiso cyanyacyo ni C cyangwa se igiso cyanyacyo ni D? Hano rero nta kindi gisubizo, igiso cy'ukuri nta kindi ni B. Uruziga murabizi biriya byapa bitegeka biba bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu ndetse n'ibirango by'umweru. Niyo mpamvu hano ariko bari bakubajije ishusho gusa, niyo mpamvu bavuze ngo igiso cyanyacyo ni B, uruziga. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 20. Ibihe binyabiziga? Murabizi ibinyabiziga uko bigenda bitandukana biba bifite ibikoresho by'ihoni bigenda byumvikana mu ntera itandukanye. Hari nk'ikinyabiziga ushobora kumvira ku rugahita umenya ko ari ikinyabiziga runaka kivugisha icyo honi. None bari kuvuga ngo ariko ko hano hari ibinyabiziga mwa bino bikurikira baduhaye ngo byo biba bigomba kugira ibikoresho by'ihoni bishobora kumvikanira mu ntera ya metero 20. Ese ni ibihe? A iravuga ngo amapikipiki, B ikavuga ngo velomoteri, C ikavuga ngo ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye, D ikavuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ubwo iyo bavuze nta giso cy'ukuri kirimo bashatse kuvuga ngo A ntabwo ariyo amapikipiki, B ntabwo ariyo velomoteri ndetse na C ntabwo ari igiso cy'ukuri ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye. Ndakeka ko rero wamaze guhitamo igiso cyanyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Ese hano igiso cyanyacyo ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Igiso cyanyacyo nta kindi ni B. Velomoteri niyo igomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira muri metero 20. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo imirongo y'ingabo z'igihugu zigenda kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri iyo bitagishoboka kubona neza muri metero 200 bagaragazwa n'itara ryera imbere, naho inyuma ni itara ry'umutuku. Ariko iyo uburebure bw'iyo mirongo cyangwa bw'utwo dutsiko burenga metero 6, impande zatwo cyangwa zayo zigaragazwa ku buryo bukurikira. Murabizi niba nk'abanyeshuri bari kugenda mu muhanda hari igikorwa cya leta cyabaye, urumva hari igice cy'umuhanda bari bufate. Rero niba umuyobozi w'ikinyabiziga atari kureba muri metero 200, biragusaba kugira ngo bagire ukuntu bagaragazwa, kugira ngo niba umuyobozi w'ikinyabiziga ari kubasanga amenye ingamba arafata, ari ukugabanya umuvuduko, ari kuba paritse ikinyabiziga bakamanza bagatambuka. Ibyo bagomba kubimenyeshwa mbere. None bari kukubwira ngo bagaragazwa gute?
Aho iravuga ngo itara rimwe cyangwa menshi yera, beka ngo amatara menshi y'umuhondo, seka amatara menshi asa n'icunga rihishije, beka ngo ibisubizo byose nibyo. Ese hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Igisozo cya nyacyo cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ndatekereza ko amaze guhitamo igisozo cya nyacyo, ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Ese igisozo cya nyacyo ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Igisozo cya nyacyo nta kindi ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. Baba bagomba kugaragazwa n'amatara menshi y'umuhondo cyangwa amatara menshi asa n'icunga rihishije cyangwa se n'amatara menshi yera. Jya numva abandi bari kuvuga ngo amatara y'umweru. Byose ni kimwe. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri ku burebure bwacyo, ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Ayahe matara ko ibyo bitabireba? Araba ngo itara ndangamubyimba, beka ngo itara ndangaburumbarare, seka ngo itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. None icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga mu zindi ndimi numva mwarafashe ngo ni plaque. Ndeka ngo A na B byose nibyo. A ikaba ariyo itara ndangamubyimba ndetse n'itara ndangamurumbarare, na B ikaba ariyo. Rero ndakeka ko amaze guhitamo igisozo cya nyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Mbibutsa ko amasomo mugenda mumbwira niyo ngenda mbateguriraho. Hari ikintu ushaka ko nkwigisha ucyandika muri comment nkahita nyikurikizaho. Murabizi ibintu byose hano dukora aba ari byo kugira ngo mutsindire ku manota hejuru kandi bitabagoye. Mbibutsa ko nanigisha abantu mu buryo bw'umwihariko, aho nshobora kukwigisha mu gihe kitarenze icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri. Biterwa n'igihe wampaye, biterwa na gahunda zawe, biterwa n'umwanya wabihaye. Twiga online kubera ko abantu bari kure barabinsabye, barambwira ati bitewe n'akazi dukora, bitewe n'uko n'amasaha tubonekera twumva tutabona uburyo twaza mu ishuri ryawe, ahubwo uzashyireho uburyo bwo kuba watwigisha mu buryo bw'ikoranabuhanga, aho nshobora kukwigisha ndi kure nkagenda guhereza imyitozo. Mbafite dokima zihagije zagufasha kugira ngo wige ukore rimwe uhite utsinda. Wicyo usabwa no kunyandikira cyangwa ukampamagara kuri 0789 93 23 nkagufasha kwiga mu gahe gato. Rero hano ndakeka ko amaze guhitamo igisozo cya nyacyo, ndakeka ko amaze guhitamo igisozo cya nyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisozo cya nyacyo nta kindi ni C, itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma. Ubwo bari kuvuga iyo tara ribonesha kuri plaque. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo hari hejuru cyane y'ubuso bumurika amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba harenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. A iravuga metero 1 na santimetero 50, B iravuga metero 1 na santimetero 75, C iravuga metero 1 na santimetero 90, D iravuga metero 2 na santimetero 10. Ese hano urabona igisozo cya nyacyo ari ikihe? Mbibutsa ko metero 1 ibingana na santimetero 100. Hari abavuze metero 1 na santimetero 50 ni nkaho bakavuze ngo santimetero 150. Byose byaba ari byo. Kuri B ni nkaho bakavuze ngo santimetero 175. Kuri C ni nkaho bakavuze ngo santimetero 190. Kuri D ni nkaho bakavuze ngo santimetero 210. Ariko bagashyiraho ingero kugira ngo zijye zoroshya ibintu. Nko kuvuga metero imwe no kuvuga santimetero 100, urumva ibyoroshye no kuvuga ngo metero imwe. Rero ndakeka ko amaze guhitamo igisozo cya nyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Igisozo cya nyacyo nta kindi ni C, metero 1 na santimetero 90. Ikibazo cya 19 kirabaza ngo nicyo umuyobozi w'ikinyabiziga yakora abonye autobus iri kuva aho zagenewe guhagararwamo. Autobus irahagaze, itangiye kuvamo, itangiye kwinjira mu muhanda. Ese uri umuyobozi w'ikinyabiziga uri kubibona, wakora iki? A iravuga ngo gukomeza iruhande kuko ufite uburenganzira bwo gukomeza, B ikavuga ngo kugabanya umuvuduko maze ureke ikomeze, C ikavuga ngo gerageza unyureho kugira ngo atagutinza, D ikavuga ngo menyesha umuyobozi wa autobus aguhe inzira. Ese nawe igisozo cy'ukuri ari ikihe? Hano rero igisozo cya nyacyo ndakeka ko amaze guhitamo, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hari igisozo cya nyacyo nta kindi, ndakeka ko amaze guhitamo, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Hari igisozo cya nyacyo nta kindi ni B, gabanya umuvuduko maze ureke ikomeze. Ikibazo cya 20 nicyo cya nyuma kirabaza ngo nicyo umuyobozi w'ikinyabiziga yakora mu gihe ahuye n'ikinyabiziga cyakije itara ry'umuhondo rimyatsa. Akenshi bino binyabiziga biba bifite no matara, biba hari ibyago bishaka kuburira. Ariko ngo mu gihe ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo kitagishoboye kugenda, B ikavuga ngo mu gihe ikinyabiziga ndakumirwa giturutse mu kindi cyerekezo, D ikavuga ngo mu gihe ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo cyihuta, D ikavuga ngo kugabanya umuvuduko wihuta kugira ngo kugabanya umuvuduko witegura guhagarara. Murabizi bino binyabiziga kenshi biba biri kugenda biri kumyatsa amatara,
hari ubutumwa bw'ingenzi baba bishaka gutanga, murabizi nk'imodoka za ambulance rero murabizi, cyangwa hari ubuzima bw'abantu bigiye gutabara. None uba ugomba gukora iki mu gihe utwaye ikinyabiziga ukabona kino kinyabiziga cyacanye n'amatara y'umuhondo ari ku myatsi? Ese igiso cya nyacyo ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Rero ndakeka ko amaze guhitamo igiso cya nyacyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Ikintu uba ugomba gukora ni D, kugabanya umuvuduko witegura guhagarara, ukagabanya umuvuduko ukaba wakwitegura guhagarara kugira ngo icyo kinyabiziga ugike inzira gitambuke. Rero ndakeka ko kino kizame dukosora ikintu kigufashije, ndakeka ko isize turi gushaka tuzayigeraho. Ikindi hari ikibazo wagize nka kino kizame dukosoye, ushobora guhita unyandikira cyangwa ukampamagara nkagusobanurira biruseho. Bibutsa ko amakode ari kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Icyo ukora ni kimwe, uratwandikira kuri 0789931626, n'izindi serivisi zose z'irembo uzikeneye wahita utwandikira ku iyo nimero tukagufasha wibereye iwawe mu gahe gatoya. Rero ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza.